Ndabashuje nshuti bakunzi banjye bakunzi ba isanamitima TV ndabakiriye mwese aho muri ku isi yose ya abari mu Rwanda hano wacu abari muri Amerika abari muri Canada abari mu Burayi mwese ndabashuje mu bihugu by'abaturanyi Uganda, Burundi, Kenya, Tanzania. Ah, noneho ndagerageje umunsi mvuze ibihugu. Mungurikirana muri benshi pe, muri benshi cyane. Yego, kandi ku isi yose. Rero ndagira mbabwire ngo ndabakunda uburyo mumba hafi mbiha agaciro kenshi. Ndabirekonesa pe. Uburyo munkurikirana ugafata umwanya wawe ugafata omega yawe umwanya urahenze muri iki gihe ugasharinga ugakora subscribe like iyo ni inkunga ikomeye indutira iby'igiciro yego kuko izi nyigisho dukeneye ko zigera kuri benshi dukeneye ko zigera kuri benshi zigafasha benshi kuko abantu benshi barampamagara abantu benshi bangisha inama abandi akamagara akambwira ati umva ndafashijwe wari ugiye kuzinga avuga ati urugo rurananiye ngiye kuruvamo akazingura ibyo ni ibintu mbahamiriza mfite ubuhamya bwinshi cyane rero ibyo byose ndabibashimira mbasabiye umugisha w'Imana kandi buruko nzajya njya muri studio za isanamitima ndi imbere yanyu nzajya mbasabira umugisha n'ubundi ndawo basabira pe support yanyu ni inkunga ikomeye mukomeze rero mumbe hafi kugira ngo uyu murimo tugeze kure reka rero ntangire ikiganiro cyanjye cy'uyu munsi murabizi ko nigisha ku miryango imibanire myiza y'umuryango ariko sinatangira tutiragije Imana reka twubaha Imana dusenge Mami mu izina rya Yesu Kristo nciye bugufi imbere y'ubwiza bwawe imbere y'amaso yawe hano muri studio za sanamitima ndakwinginze ngo papa ubane natwe data ntabarije ahubwo umwuka we wera abari we nge mbumbura kanwa wivugire uvugane n'abantu bawe uvugane n'abagore uvugane n'abagabo uvugane n'abana uvugane n'urubyiruko mu izina rya Yesu Kristo reka inyigisho ibabere inyigisho data y'impamba idashira muri urugendo urakoze ndagushimiye kubyumvise kandi ubikoze mu izina rya Yesu Kristo amen yego reka rero ntangire topic yanjye iravuga ngo ese ni gute umugore yaganduka byukuri ni gute umugore yaganduka byukuri muzi impamvu nazanye topic nuko umugore ari umutima w'urugo rero umugore yatagandutse hapfa byinshi hafi ya byose umugore ni umutima w'urugo reka dusome icyanditswe kiri mu migani kadusome gusa ku bice 31 n'umurongo wa 10 umugore w'imico myiza ninde wamubona arusha cyane rwose Marijane igiciro umugore ni umuntu ukomeye Imana yaragiye iravuga ngo Marijane izahabu ego iravuga ngo aruta ntabwo aruta cyane arusha cyane Marijane igiciro arusha cyane izahabu igiciro abanyarwanda bo baravuga ngo umugore ni mutima w'urugo umugore ni nyampinga Bibiliya irongera ikavuga ngo ibintu byose umuntu abihabwa n'ababyeyi mirage ubutunzi umubyeyi yabiguha ngari ku mugore mwiza ari uyu ngo bibiri ivuga ngo umuntu amuhabwa n'uwiteka ego rero mu byukuri nkuko ubona uyu mubiri
Uyu mubiri ugizwe uzungurukira ku kintu cyitwa umutima. Umutima wahagaze umuntu abashizemo umwuka bakamushyingura. Ni kimwe n'urugo rutarimo umugore. Rero umugore ni umuntu w'icyubahiro n'umuntu w'igiciro. Rero turimo turibaza uyu munsi namwe mumfashe umugore yaganduka ate by'ukuri yakubaha gute umugabo we muri uru rugo. Kuko uyu mugore agomba kuganduka, uyu mugore agomba kubaha, uyu mugore agomba kuba manager w'urugo, uyu mugore agomba gutwita, uyu mugore agomba kurera, uyu mugore agomba kuzungurukirwaho n'ibyo bintu byose mvuze. Kandi afite n'inshingano zo kuganduka. Kuko ahantu hose Bibiliya izavuga ku muryango, izabanza ibwira umugore, bagore mugandukira abagabo banyu. Nk'uko itoro rigandukira Kristo, kuko umugabo ari umutwe w'urugo, nk'uko Kristo ari umutwe w'itorero, agomba kubaha umugabo. Kubaha umugabo, ugomba kubaha n'imiryango ye, ugomba kubaha n'inshuti ze, ugomba kubaha n'ibye byose. Mu by'ukuri n'izo nshingano zose zikuri ku mutwe. Umugore ni umuntu w'igiciro cyane. Ariko se turebe yaganduka ate bino bintu, yakuba hata umugabo we akamwumvira uko bikwiriye kandi afite na zino nshingano zose zimuzungurukiraho. Kandi mwibuke niwe mutima. Umutima iyo ukozweho, iyo ugize ikibazo byitwa heart attack. Then iyo watakinzwe nyine ntukora cyangwa ugakora buhoro ugasanga umuntu ngo arwaye hypotension, umutima ugenda buhoro ukaza kuvaho ugashiramo ubuzima, cyangwa se hypertension pressure yazamutse none iri hejuru, umutima urakubita. Urumva rero ikintu gikora ku mutima kiba gikoze ku buzima bwose, ikintu gikora ku mugore kiba gikoze ku buzima bw'urugo. Rero uyu mugore ikintu Imana ishaka ko umugabo akunda uno mugore nk'uko Kristo yakunze itorero. Hariya mu Befeso muzahisomere mu bice bitanu, uzahere ku murongo wa 22 umanuke hepfo usoze. Ngo bagabo mukunda abagore banyu ngo nkuko Kristo yakunze itorero, ngo kuko ari imibiri yanyu, ngo mubakunde, ngo mubakuyakuye, ngo kuko nta muntu wanga umubiri we, ngo kandi mubakunde kugira ngo babone uko baganduka. Narababwiye ngo urukundo rw'umugabo ni rwo motivation y'umugore kuganduka. Ibi mpora mbyigishaho. Umugore si imashini. Ntabwo ari imashini bajya kugura ngo baze bakoreshe mu rugo. Oye, urumva mu mico ya kera hakiriho ubukandamizwe buteye ubwoba, umugabo yaravuga ngo nakoye umugore. Mu gihe nagukoye ujye ukora ibyo nshaka cyangwa uzasubira iwanyu, bambe inkwano zanjye. Ndagira ngo mbabwire ngo inkwano ntabwo ari ikiguzi cyo kugura umugore. Umugore arahenze, Bibiliya yabitubwiye. Arusha cyane majane igiciro. Bagiye kukwaka ikiguzi cyo kugura umugore, nta nubwo wabona ikintu wishyura. Izahabu y'igiciro ntabwo igurwa n'umuntu usanzwe. Noneho we nta nubwo ari n'izahabu, arenze cyane izahabu. Wamugura iki se? Inkwano ntabwo ziba zivuze ngo waguze umugore. Na agashimwe uhe wabo mu rugo. Ntabwo uwo wagiye kumugura ngo umuzane umugire igikoresho. Oya pe. Ahubwo bibirira gusaba kumukuyakuya, kumukundwakaza mu yandi magambo. Kumukunda ukamukundwakaza, ukamubibamo urukundo, ukamubibamo amahoro, ukamubibamo ibyishimo. Hanyuma umugore ni umurima utarumba, ni isambi itarumba. Icyo umubibyemo we wa mugabo we ni cyo usarura, kandi ukagisarura inshuro nyinshi.
niba umukunzi ukamukundwa akaza hari mentalite y'abagabo b'abanyarwanda cyane cyane nibonzi ivuga ngo ngo gukunda umugore cyane ukabimwereka ngo babaye inganzwa ukamufasha akazi ko mu rugo ukamwitaho mugafatanya kurera umwana mwabyaye wenda ari kukiriri yabazwe ukamufasha kwambika umwana we pampa nabonye abagore abagabo boza abana bano mu Rwanda nana bavuga pe kuko ntibiteye isoni ugasanga ari mu bitaro n'umugore wabyaye aroza uruhinja akarwoza akavuga tuyi n'umwana wanjye mufitiye urukundo rwinshi akabikora yego akamwambika pampa mu rugo bagera mu rugo ugasanga nijoro arabyuka akamubwira ati mugore wanjye rya mu ruhuke wanyuze muri hardships nyinshi sorry akamufasha buri kintu cyose rero mu bagabo b'abanyafurika cyangwa abanyarwanda abayumva ko rwose yabaye inganzwa ndetse n'abantu baramubwira bati wabaye inganzwa kiriya kigabo barakiroze ibyo bintu ni mentalite zipfuye ni mentalite zishaje umugore wawe mukunde umugore wawe mukundwa akaze umugore wawe mwiteho umugore wawe mukorera icyumva wamukora cyose bibiliya ni kigusaba kumukunda ukamukuyakuya ukamukunda nkuko wikunda ukunda umubiri wawe akaba ari kumukunda icyo wumva cyakubera cyiza cyose nawe ukakimukorera ndetse ukamukorera nibyo utakwikorera ni part of you imana yarabahuje ibagira umwe ibyo narabibigishije ko bibiliya ivuga ngo niyo mpamvu umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata ngo bombi bakaba batakiri babiri ahubwo ari umwe ni mukiri babiri muri umwe shaka icyuzi kimunezeza kora icyuzi cyamunezeza cyose ntago ari ubugwari ntago ari ubuganzwa ntago ari ubuswa ntabwo bikuraho icyubahiro cyawe ntabwo bikuraho kuri umugabo nta kintu biguhindura ahubwo birakuzamurira icyubahiro reka nivugane n'urubyiruko hari abagabo bamaze kugonga ibikuta ibintu mwarabyishe hakiri kare ibimbabwira mutarabyubahirije hanyuma ibintu byatangira kuzambuka butacyumva ibyo Mm.Queen avuga kureya waravuga iki ukumva inyigisho zanjye ntuzumva kubera nyine ko mwatangiye amakimbirane ako mu by'ukuri ndakubwiza ukuri nta ibintu bitakirira mugabo wa the head of the family ibintu wabigarura ibintu wabisubiza mu buryo ibintu wabiha umurongo wakongera ukamukunda wabitangira wakwibuka ibyiza mwagiranye wakwibuka ibihe byiza mwagiranye wakwibuka urukundo wamukundaga wakwibuka ibyiza yagukoreye ugakoza isoni satani ukongera ugatangiriraho wabyiciye ni ukuri nta mugore nabonye uhatwa urukundo nta mugore nabonye ukundwa nk'uko bibiliya ivuga ngo akundwa akaze ananirane ananirwe kubaha umugabo we ananirwe kuganduka mu rugo ahubwo iyo wakunze umugore ni nka moteri ni nko kucana imodoka ni ukumushyiramo motivation ashobora gukora ibyo utatekerezaga ashobora gukora ibyo utaexpectingaga rero umugore ntashobora kuganduka atakunzwe icyo ubibye mu mugore ni cyo usarura n'umubiba mu rukundo ukamuha amahoro ukamukunda ukamukundwa akaza ukamukuyakuya ukamukorera byose ibyo akunda kandi bisaba byinshi ntibisaba ko umugore w'imodoka ntibisaba ko umugore nzi amagambo meza gusa meza gusa yo kumusubizamo intege yo kumusubizamo imbaraga ayo murayazi utanayazi wayiga niba utarigeze unayabwirwa ariko ntuyobewe ko ari meza wayitoza wayimenyereza ibintu byose ni ukwiga ni urugendo ni inama ni ukuri nukunda umugore wawe wowe musore uteganya kurushinga wowe muntu ucyubaka utarakonga urukuta utarahura n'ibibazo ugakunda umugore wawe ukamukundwa akazi ibyo ushaka byose uzabibona amahoro mu rugo azataha urumuri ruzaka kandi mwibuke buriya umugabo niwe ukeneye umugore cyane kuruta uko umugore akeneye umugabo
iyo ni indi topic nzayibikisha ubwo ndabise murasigara mvuga mutima ma queen none ibyo yavuze nago tubyumva iyo ni indi topic eh umugore umugabo ni ukeneye umugore kuruta uko umugore akeneye umugabo murabizi murabizi niyo ntayivugaho byinshi ariko iyo ni yo topic nzabigisha neza nyinonosore muzabyumva kandi nukuri izi nama zanjye zirimo zirafasha benshi abemeye guca bugufi abemeye kumvira inama abemeye kugirwa inama abari mu mwanya wo kumva inama Imana ibahe umugisha Imana ibagire neza ndimo ndasoza mbabwira ngo nukuri nta hantu amazi yarengeye inkombe nta ibintu bitagarurirwa mugarukiraho mwongere mwibuka urukundo rwa mbere hanyuma mwongere mukundane wongere ukunda umugore wawe wongere umwite nk'uko wamukundaga muri fiancé nk'uko wamwishimiraga nta cyagiye ni satani umwanzi ni satani umwanzi ni wa mugore wawe nubundi rero mu byukuri numukunduka mukundwa akaza ukamukorera ibyo ushaka byose na uzabisarura inshuro nyinshi cyane abagore n'abana beza n'ubu wabitangira uyu munsi ukamubwira uti aho byapfiriye ndahazi nahabonye reka nongere nkukunde cyangwa ntunavuge kuko abagabo ibyo kuvuga biramananira kabishyira mu bikorwa birongera bigasubira uko byaremeze Imana ibahe umugisha Imana ibagirire neza nakagaruka ni mama Queen wanyu turi kumwe Shalom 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 Imana ibahe umugisha Imana ibagirire neza.